Abakunzi ba Mupenzi TV nabasuhuje. Uyu munsi tugiye kubaganirira ku kintu gikomeye cyane. Tugiye kubaganirira ku buzima bw'umuntu ufite ubumuga bwo kutabona. Ariko uyu munsi ntabwo ni jyenyine nk'uko bisanzwe mwajyaga mumbona jyenyine, ariko uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa. Umutumirwa abantu benshi bamwe muramuzi, wenda abandi ntimumuzi, ariko agiye kutwibwira. Mugisha ngenda muzi yitwa Mugisha, ariko namwe araza kubibwira. Mugisha ngwaye ikaze. Murakoze cyane twifuriza ikaze, kandi nongere nanashimire umwanya muduhaye kugira ngo tuganirize abakunzi ba Mupenzi TV muri rusange, ubwo n'abasanzwe banzi cyangwa se n'abagiye kumbona cyangwa kunyumva bwa mbere. Nitwa Mugisha Jacques, ndi umusore ufite imyaka 36, ntuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Nyamata, ariko by'umwihariko ufite ubumuga bwo kutabona. Ni ubumuga nagize mfite imyaka 9 gusa, hari mu mwaka w'1994 mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi, biturutse wenda ntabwo ibindi byinjiyemo cyane, ariko ni ingaruka z'intambara yo guhagarika Jenoside zatumye ngira ubumuga. Ni igisasu cyanturikanye bituma ubushobozi bwo kureba uwo mwanya buhita butakara, ariko ni ubushobozi bwo kureba nyine, ariko ntabwo ari ubushobozi bwo gukora cyangwa se bwo kubaho cyangwa bw'imibereho. Ngira ngo wenda ngerageje kwivuga muri make, kereka hari icyo wumva naba ntabwiye abakunzi ba Mupenzi TV byihariye wenda nkagisobanura, ariko kubibwira ndumva nabikora nk'uko birahagije cyane rwose. Ndizera ko abantu bose bumvise mu by'ukuri wowe uriwe. Hanyuma ikintu tugiye kuganira uyu munsi ni ku buzima bw'abantu bafite ubumuga bwo kutabona. Muri make wabitubwiye ukuntu waje kugira ubumuga bwo kutabona, hanyuma tubwira n'ukuntu byagenze. Ngewe icyo nshaka kumenya ni muri iki gihe ubu Mugisha ni umuntu, nubwo atabibabwiye, ni umuntu wize kaminuza arayirangiza. Urumva yize primaire, secondaire na kaminuza arayirangiza. Ubu ngubu akaba afite akazi rwose gakomeye cyane. Abantu rero bajya bibaza Mugisha, abantu bajya bibaza ngo umuntu ufite ubumuga bwo kutabona ntashobora gukora akazi. Mu by'ukuri wowe warize urangije amashuri, mbese dusubiye n'inyuma gato, kera wabonaga umuntu ufite ubumuga bwo kutabona ababyeyi ahanini batamujyana mu ishuri, cyangwa se ugasanga bafite n'ipfunwe ryo kumwerekana. Wowe waje kwiga ute? Byanze bikunze ubwo wize university ukayirangiza, uko wahereye hasi ukageza no muri university, byaje kugenda gute? Ababyeyi bawe baje kugushyira mu ishuri gute? Mbese n'ababyeyi bagushyize mu ishuri cyangwa hari ubundi buryo waje kwigamo? Urakoze cyane. Wenda ubwo biraza kunsaba hari amwe mu mateka ndibuze gusubiramo cyane y'umuryango kugira ngo wenda birusheho kumvikana. Hari n'ibyo ndibuze kuvuga mpuza n'ibyo dusanzwe dukoramo bya buri munsi, ariko ntabwo ari ukugira ngo dutere abantu impuhwe, ahubwo ni ukugira ngo abantu basobanukirwe ko n'umuntu nubwo afite ubumuga ntabwo bimukura muri cya cyiciro cy'umuntu cyangwa cy'abantu. Kandi utavuye muri cya cyiciro cy'abantu ni ukuvuga ngo ugomba kubaho muri bwa buryo nyine abantu bagomba kuba bariho. Ibyo rero abantu abakurikiye Mupenzi TV ndagira ngo icyo kintu babanze bacyumve neza, kandi bemeranye nanjye yuko icyo kintu koko ari uko kimeze. Hanyuma numara kumva icyo kintu tukanacyemeranyaho, biraza gutuma gukurikira cyangwa no kubyumva uri buze kugira icyo usigarana, cyane cyane kubera iki? Kubera yuko hano imyumvire
attitude abantu tugira ituruka mu bintu byinshi, ituruka mu bushobozi bw'ubwenge bw'umuntu, ituruka mu buryo yarezwemo, ituruka mu bintu bigiye bitandukanye. Niho attitude y'umuntu agira, niho ituruka muri ibyo byose bikugize. Natwe rero nk'umuryango nyarwanda, attitude cyangwa se imyumvire cyangwa imibonere y'umuntu ya community nyarwanda ku muntu ufite ubumuga muri rusange, ifite ukuntu yatugize abantu b'abanyantege nke, bagaragara nk'abantu badashoboye, yewe kandi bagaragara nk'abantu bakwiriye kugirirwa impuhwe. Ibyo tubivuze mu buryo bwo kugirirwa impuhwe, yes, umuntu ntabwo amubuza umuntu kugira impuhwe, nta nubwo wakwanga kugirira impuhwe, ariko ugendeye muri icyo cyo uhora ugirirwa impuhwe gusa, akaba arizo zigutunga, akaba arizo zigira gute, zituma utaba active, kuko byose buri muri ngirira, wangiriye, wankoreye. Nutabona ukugirira, nutabona ugukorera, nutabona ukumagira icyo akumarira, bivuze yuko biraza kugushyira muri situation utari buze gushobora w'icyo wikorera. Nibwo uhinduka, ariho hantu hagiye hakunda kuba ikibazo cyane, abantu batangira kukubonamo ko uri umuzigo cyangwa se uri burden ku muryango cyangwa kuri community. Iyo myumvire rero niyo yaje gutuma abantu bafite ubumuga muri rusange ari uko bagaragara. Ariko icyo nkivuze ku buryo bwa rusange, ariko ndibuze kwinjira ku bumuga bwo kutabona nyirizina. Nta wundi muntu ndi buvuge, ndaza gukoresha njyewe ibyanjye bwite, kuko hari byinshi twaza kuvugaho wenda bitari buze kuba ngo dushaka kuvuga ku bijyanye n'urukundo cyangwa se gukunda no gukundwa, dushaka kuza, ariko ibyo wenda dushaka kuzagira ikindi gihe nayo, kuko ni ingingo ukwayo kandi isaba nayo kuyitangira ubusobanuro bwimbitse, ariko turaza kubyinjiramo wenda tuze kuvuga ku bigendanye n'imibereho mu murimo. Kugira ngo rero mpagere, reka nsubire inyuma gatoya ku mateka nari nakomejeho yanjye bwite. Nakubwiye ko nagize ubumuga mfite imyaka 9. Hari ibyo nari namaze kureba, ariko ntabwo ari ibintu byinshi, kuko sinavukiye mu mujyi, navukiye mu cyaro rwose, hahandi twabonaga imodoka tukagenda tuyirukanka inyuma ngo tujye kuyifata aho twumva uko bimeze. Twabonaga umuntu wambaye amadarubindi tukamwita ko arebera mu mafaranga. Urumva icyo cyaro nyine, ugerageje gusubiza ubwenge inyuma icyo gihe, urumva icyo cyaro ukuntu cyari kimeze. Twabonaga imodoka rimwe nko mu byumweru bibiri cyangwa mu kwezi. Ariko nyuma aho mariye gukomereka, byasabye yuko mbanza kujya kwivuza. Nagize amahirwe, n'urugendo ubwarwo ntashobora kuvuga ngo ndurangize cyangwa ndugarukeho, kereka nushaka uwo munsi wabyo nabwo, ariko nabaje kwivuriza mu bitaro bya Ngarama. Hari mu gihe cya Jenoside, abantu bari bahari, uretse inkomere n'abatemwe, nta n'ubuvuzi n'abaganga icyo gihe, kwari ukwiyaranja. Kubw'amahirwe rero nagize, nshimira Imana cyane, umuryango wanjye wambaye hafi. Ubwo baza kureba aho narindi mu bitaro aho ngaho, ndangije ndivuza birarangira, nza kuhava ariko ntakize, ahubwo ari uko ubushobozi bw'ibitaro ari aho bwari bugeze. Nyuma yaho njya kwivuriza mu bitaro bya gisirikare i Kanombe. Njya mbyibuka turimo kujyayo, umuganga bari banshakiye, bari bumpuze nawe, umunsi nagombaga kujyayo nimugoroba kuri rendez-vous yari yaduhaye, mu gitondo nibwo yakoze accident y'imodoka. Ntibiba bigishobotse ko ibyo yagombaga gukora by'ako kanya cyangwa se byihutirwa, ubwo ntibyari bigishobotse, nabyo byabaye n'imbogamizi, ariko ntabwo yo ntibuyitineho cyane, ubwo byari umugambi w'Imana. Ibyo gihe byo kwivuza rero birarangira, kuko byafashe amezi asaga 8.
nyuma rero nibwo baje gushaka uburyo ki najya kwiga. Mu Rwanda ntabwo twari tuhamenyereye, dufite n'amakuru menshi y'uko abantu bafite ubumuga by'umwihariko abantu batabona bashobora kwiga. Ninkubwira ngo abantu batabona, nanjye ubwanjye muri iyo myaka 9 ni njye wa mbere wari ubonye ko habaho umuntu utareba. Njye wari wibonye. Ubu nari nzi ko habaho nyine abakecuru bakuze, abazi ngo kubera imyaka n'izabukuru, ariko ntabwo nari nzi ko umuntu ashaka kuba hari umwana mutoya, yagira ubumuga. Ni njye wa mbere wibonye. Ariko nkagira n'indi mpano muri njyewe cyane nshimira Imana yo kwakira ibintu bimbaye. Bibe bikomeye mu buryo bw'amakuba, bibe bikomeye mu buryo bw'ibishimishije, ngira impano yo kubasha kubimetiriza ntibindenge ku buryo byashyira mu yindi mimerere cyangwa imitekerereze. Ubwo no muri iki gihe ntacyo byahise ubyakira? Ninkubwira ngo nahise mbyakira, umuntu ashaka no kwibaza ati ariko se ubwo ntabwo nzi ko byagenze, kuko siniyizi nitekerezaho nk'umuntu utareba ngo numve nigunze. Ahubwo nabaye wa muntu wasangaga ashaka no gukomeza bimwe mu byo nari nsanzwe nkora. Nk'ubu nkunda gutwara igare. Mupenzi ninkubwira ngo n'icyo gihe nkimara gukomereka mvuye no kwa muganga, mvuye n'iki no mu rugo twari turifite, narifataga nkaryurira nkaryaho ntareba. Umuntu ashaka ko se byashoboka, nyine ntago nanjye byumva ukuntu byashoboka, ariko naritwaraga. Kubera iki? Kubera yuko nari menyereye aho hantu mu mbuga yo mu rugo naritwaraga. Yego ntabwo nashaka kujya mu muhanda ngo njye kure, ni kwa kuritwara mu mbuga aho ngaho ndi. Ariko n'umubyeyi wanjye ntabimbuze. Hari abantu rero umwana agira ubumuga, ababyeyi bamwe bagatangira kumubwira ngo ibi byihorere, menya ko wamugaye, byihorere si ibyawe. Icyo gihe uba urimo umukura muri habitude de vie, umushyira mu yindi mitekerereze kandi izamu impactinga mu buryo bw'imitekerereze. Ahubwo wagakomeje kweza kumwankura no gutuma atava muri bya bindi, iya habitude de vie ngo ayitakaze, la vie quotidienne igakomeza. Yes, azagira izo limitation biturutse kuba atabireba, ariko ubundi ntubimubuze burundu. Abone ko kamema umuntu umushyigikiye. Ubone umuntu ugushyigikiye. Iyo rero ubonye umuntu ugushyigikiye, wowe ubwawe uhita ubona limite ufite, atari wowe uje kuzimbwira. Ariko nuza kuzimbwira utanashyigikiye, ndatangira kugira revolte muri njyewe, ntangira kugira complexe. Exactement. Ngicyo rero cy'abantu bagomba kurwana nacyo. Ibyo rero nagize amahirwe ngafata iryo gare nkaryurira, na mukuru wanjye nakurikiraga ntarimbuza, ahubwo noneho we akarushaho akaza no kumfatira. Niba mubizi uko ufatira umwana wiga igare inyuma hahandi inyuma kugira ngo atagwa, ugenda umusunika, akamfatira akajya ambwira ati noneho ndagufatira nzajya nkubwira uko uyobora, ubwira ukate, ubwira ukate ibumoso, ubwira ukate hepfo. Ibyo yabimbwira nabikora, muri njye nkumva mfitemo ikintu cyo kwizera, cyo kumva mfite confidence, cyo kumva yes, ndabyumva ko ntari buriya nshobore kujya kurivomeraho amazi, ariko ndaritwara, ntabwo natumye naritwara. Icyo gihe mwaba turi Bugesera n'ubundi? Oya, ntabwo ariho twari dutuye. Noneho Bugesera naho nagiye kuba muri iyi minsi. Noneho ibyo birakomeje, hasigara rero ikibazo cyo kuvuga ngo nziga gute. Ndibuka turi mu rugo, mukuru wanjye yaragiye kujya ku ishuri, arambwira urumva nuko ubuzima bwari bumeze butarimo ubushobozi buhambaye n'iki, arambwira ati se amakayi wigiragamo waretse nkayatwara nkajya kuyigiramo no kureba nta yandi twari twabona. Ndamubwira nti se waretse watwayeho makeya wenda ko nazongera kureba nanjye nkazongera nkasubiramo kwiga. Numvaga mu by'ukuri bishobora ko nzongera nkareba, ntabwo nzi icyo cyizere cyavaga, numvaga nzagira nkamugira nkayigiramo bikabisana. Ariko yamamaza kubimbwira, aramubwira ati rero yamurekera abatware, arayajyana ajya kwiga, nyine nawe arakomeza yiga, hanyuma yaza tugakina, akajya afata akansomera ibintu bize, akambwira, ntabwo twigaga mu mwaka umwe, ariko akambwira ibyo bize. Noneho nkakomeza kuba in touch n'ishuri nubwo ntarijyamo.
nibwo rero twaje kugira amahirwe marume yakoraga mu nzego za leta aza guhura n'umuntu ngira ngo aranazwi ni Dr. James Ndahiro muri famiye twari twamaze gufata umwanzuro w'uko bagiye kunyohereza nkajya kwiga Uganda kuko niho bari bazi iryo shuri ko ariho ryariri noneho mu gufata uwo mwanzuro ariko arambwira bamaze kuwufata harimo hashakishwa hegera mu bushobozi kugira ngo ariho nzajya kwiga nibwo baje guhura na Dr. James Ndahiro amutekereza uko bimeze ariko nta mpamvu y'uko umwana yajya kwiga hirya kure y'igihugu no kure y'umuryango kandi mu Rwanda iryo shuri rihari ubwo rero baje kumenya amakuru y'uko Gatagara icyo gihe hari hakiri muri komine Kigoma perefegitura Gitarama 1995 noneho nibwo baje kunyoherezayo bajyayo kureba amakuru basanga birakunda banyoherezayo ndagenda kwiga Gatagara ndiga ndatsinda ndangiza primaire Gatagara njya mu mashuri yisumbuye nahize mu rwunge rw'amashuri rwa Gahini nahize imyaka 6 niga indimi n'ubuvanganzo naho ndatsinda ushobora kubona bourse yo kujya kwiga kuri kaminuza y'u Rwanda yahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda Butare niho narangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bijyanye n'itangazamakuru n'itumanaho by'umwihariko ndi umunyamakuru by'umwuga nibyo nize ibyo rero iyo parcours yose uzi abantu bari mu mashuri bagenda bagira ama initiative agiye atandukanye ashobora gutuma tubona cyangwa se umuntu agenda agira ukuntu amenyekana agenda agira ukuntu ahura n'abantu batandukanye mu nzego zitandukanye donc ukajya ugenda ugira connection kandi ari no kurushaho gukomeza kubaka network mu mwaka wa 2007 nari ndangije amashuri yisumbuye cya gihe umuntu aba agitegereje kujya kukamanota asohoye muri kaminuza nibwo naje guhura n'umugabo bita Enoch Bahati mutekerereza igitekerezo nari mfite uwo muntu yari umunyamakuru igitekerezo nari mfite namwe ariko nubwo ntari nagira ubumenyi buhambaye mu itangazamakuru ko numva nshaka gukora ikiganiro kivuga ku burenganzira bw'abantu bafite ubumuga wamfasha iki kandi kunzi kuri umuyobozi kuri radio yarikoraga kuri radio Diza ahita nyakira neza arambwira ati rero uzaze tubiganireho ati icyo kiganiro cyane ngifite njya kumureba ndagenda ngezeyo turabiganira mubwira uko numva mbitekereza ariko urumva no kumubwira nk'umuntu utazi ko iby'itangazamakuru uko bigenda uko bigira gute byose n'iki noneho nibwo namuhamagaye anyemereye tubiganiriyeho ndamubwira uko mbitekereza byose birangiye rero ahita rero ambwira ati uzaze dutangira dukorana ariko ari volontariat wari ubukorerabushake agenda amenyereza ni naho naje gukura igitekerezo cyo kwiga umwuga w'itangazamakuru ngiye Butare rero ngunda gukomeza n'iki mbere ubundi najyaga numva nziga amategeko ariko nza no gusanga nicaye nisuzumeza gusanga karagiteri zanjye zimwe na zimwe n'amategeko bitapfa kunyorohera cyangwa ngo bihure neza niko naje guhita ninjira mu itangazamakuru bityo ndabyiga ndabirangiza ariko noneho muri uwo mwaka wa 2008 ndi muri icyo kiganiro nibwo naje guhura n'abantu bakora mu n'umuryango mpuzamahanga ukorana n'abantu bafite ubumuga cyitwa Handicap International tukaba tujyana mu bikorwa by'ubukangurambaga ngafata ibiganiro byahabereye nkabinyuza kuri radio iki n'iki dukoranaho gutyo ndagenda ngiye no ku ishuri sinatakaza connection finalement ndangije kwiga nkabona na volontariat ariko ndangije kwiga nakoze internship ahantu habiri nayikoze kuri RBA ikiri Orenco ariko nza no kuyikora nanone no mu muryango wa UN iyo bita UNFPA ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku baturage ku isi hano mu Rwanda
noneho mu kuhakora urumva ko naho ni ahantu nagiye mbona connection, noneho nza kubona rero ko kuri Handicap International hari akazi ndapurayinga nkora n'ibizamini n'itsinda nguko nabonye akazi kuri Handicap International. Ariko wari ugikomeye nubwo nahabonye akazi hari ikintu abantu bakunda kwibaza benshi batandukanye, gusa umuntu utareba akora ate? Kubera yuko ngo se yakora akazi yarize, ese yagira gute? Ibyo byose icyo nawe ngiye kukikubaza bituruka ku kuba utazi cyangwa se umuntu adafite amakuru y'uko umuntu utabona ashobora kuba yakwiga. Birashoboka yewe ndetse n'umubyeyi ushobora kuba nyumva nonaha cyangwa afite uwazi, haba ari mu giturage haba ari mu mujyi haba ari hehe, umwana ufite ubumuga bwo kutabona ashobora kwiga neza agatsinda kandi akigirira akamaro. Ntabwo wenda ndi buze kujya mu byo nigejeho ku byo wenda nabyo bazabishakira undi mwanya, ariko icyo cyo ndakiguhamiriza kuko byambayeho muganira igihe wa mbere wabyibonye, ariko mbibamo kandi ngira amahirwe ndashyigikirwa hamwe no gusenga no gukunda Imana. Ibi byose kandi Imana nta kintu nemera ko nta kintu kiba ku muntu kidafite impamvu kandi kidafite n'uko kizanarangira n'uko kizagenda. Ibyo birarangira. Ntekereza ko rero niho navuga ngo ninjiyemo, niho navuga ngo ninjiye noneho mbyinjiyemo ndavuga ndagenda mbiruhukiriramo, ntajya no gukora amahugurwa atandukanye mu bihugu byo hanze, ntajya no kugira ku buryo byatumye urwego rw'imitekerereze n'imikorere yanjye rugenda ruzamuka, bikanatuma noneho ntanga n'umusaruro mu kazi no mu kigo nkorera. Nanashimira yuko kugeza ubu nshaka kuba ngikorana nabo mazeyo imyaka isaga 7 nkorana nabo kandi neza, nizera yuko umusaruro ntanga cyangwa se ngira ufite icyo uvuze kuri community n'icyo uvuze ku kigo nkorera, noneho by'umwihariko n'icyo uvuze ku muryango wanjye. Ikintu nari ngiye kubaza, wenda dusubiye inyuma gatoya, waragiye gukora ikizami uragitsinda, mbese usibye wenda ko ari no mu kigo kirebera abafite ubumuga, baguhaye ikizami ku buryo ubona ari uburyo bwiza, ku buryo mbese bijyanye ikizamini mu busanzwe mu mikorere y'ikizamini abantu baraza bakandika n'ikaramu, ariko giye kutabona kandi ntabwo bishoboka ko nandika n'ikaramu. Haba uburyo bubiri nshobora gukoresha. Icya mbere ni inyandiko, wenda ntabwo nyifite hano ngo mbashe kukwereka ukuntu bimeze cyangwa yabahaye n'abadukurikiye baze gushobora kuyibona, ariko utabonye iyo nyandiko bisobanuye ngo ubu twateye imbere mu ikoranabuhanga, birashoboka no gukoresha imashini, bishoboka, ndavuga ordinateur. Hari n'abantu bajya baza ngo ariko ngo na ordinateur zabagenewe zabakorewe zihariye. Urebe iyi ngiyi turimo tuvugiraho hano, biroroshye ko uyishyiramo ijwi, ni software wayinstallamo, ubundi noneho bikaba accessible, ugashobora kuba wayikoresha gute rero. Keyboard mbere na mbere no kubaza imashini, ngira ngo ufite icyo uzi ku bigendanye na secretary, niyo babigisha imashini bayigisha uburyo utwara intoki, kandi kera najyaga mbona bigisha ibyo bya dactylography, n'abo bigaga bajyaga babigisha babapfutse amaso kugira ngo amenyere kwandika, ukaboroka cyangwa se ugafata mu mutwe buri buto n'ikiyiriho niyo kikora. Ariko nucyandika ntabwo uri buze kugishobora kukireba muri screen cyangwa muri iyi tableau ngo umenye ngo nanditse, ariko iryajwi ryagiyemo mu mashini, noneho ninandika kuri A riravuga, ninandika kuri B riravuga, ninandika kuri C riravuga, ubwo ndabitamenya ngo nanditse. Ninjya no kuri internet ndabazi ngo ngiye gushaka iki kuri internet cyangwa se kuri Google, ngire Google search, ntabwo ari mashini binkorera, ahubwo ngiye nyiha command. Za command nayihaye rero irazinzanira, noneho nkakomeza gusoma nsageje nkoresheje n'iryajwi, ikazanira ibyo nshaka, namara kubibona nkabikoresha icyo nshaka. Abantu bajya bibeshya rimwe na rimwe ngo ni imashini bikora, ahubwo bikorwa nanjye, hatanga command ku mashini,
muri mashini nkayikama ibyo nayikomaze. Nuko rero mu mikorere y'ikizamini rero ntabwo mu by'ukuri bwari uburyo bunoze. Impamvu mvuga ngo ntabwo bwari uburyo bunoze neza ni uko ubwo buryo bubiri mvuze haruguru ari ubwo gukoresha braille cyangwa gukoresha imashini ntabwo nabukoresheje, ariko hari ikintu twita mu masezerano mpuzamahanga arengera abantu bafite ubumuga, hari principe imwe ibamo iyo bita mu gifaransa ngo ni ajustement raisonnable cyangwa se reasonable accommodation. Ni uburyo ushobora gukorera umuntu cyangwa se ushobora gukora kwajisa systeme yawe kugira ngo ushobore guha serivisi umuntu ufite ubumuga runaka kandi ashobore kwisanga mu byo abandi barimo gukora. Iryo ni ihame ntakuka kandi tugendera. Nibwo rero bavuze bati nta burage twateganyije ntaki, bambaze ko byagenda nabwo, noneho turajisa turavuga noneho reka tubikore mu buryo bw'ikiganiro byumvikane yuko nakubwira ngo nakoze interview inshuro ebyiri. Icyambere ariko ibibazo bambajije nibyo nabo twakoranye bababajije, noneho bakajya ibyo mvuze bakabyandika, ibyo mvuze bakabyandika. Urumva kose harimo ikibazo cyuko ashobora kwandika uko abyumva mu mpine ze ntiyandike uko ngenda bivuze, cyangwa se we nakumva akabyabika bishaka, cyangwa se si kubyita bishaka gusa ashobora no kubikora neza niba numvuze ikintu nkishe abo akagikora kugira ngo mbone ayo manota. Ariko ni abantu ntari nzi, ntabwo navuga ngo babyishe babishaka kuko sinanujuje, sinanabonye zero. Bivuga ko narabitsinze ariko nemera yuko ayo nabonye ubwo nayo nari nakoreye. Urumva ko izo nizo mbogamizi zirimo muri ubwo gukora icyo kizamini muri ubwo buryo kandi ari n'uzo uzajya gukosora. Ku kizamini rero kuvugaho ryo rwose ntabwo nirirwa sinavuga ngo ndi intyoza, ariko sinanavuga yuko njunjamye. Kuvuga ndabishobora. Tugeze muri interview naravuze ibyo bambajije n'iby'iki ndabivuga birarangira, ngiye kumubona bahamagara rero kuza gukora akazi. Nuko natangiye nasinye, gusa icyo gihe hari hataraboneka ibintu byinshi, byari bitarahinduka, ikoranabuhanga dukoresha byari ritaratera imbere, hari hakirimo difficulté. Ariko nanone avec n'izo difficulté nashaka kuzitwaramo kuko biba bikeneye ko wubaka ubufatanye, collaboration n'abo muri kumwe mu kazi. Narayubatse collaboration rero n'abo twakoranaga na bagenzi banjye, bituma mba successful mu kazi no mu byo twakoraga, kandi naho nabikoraga mu ntara, nta nubwo ari n'i Kigali. Wakaba urajya mu ntara urabishobora, kugenda ni ukugenda nyine, kwaba ari ugutega transport public, kwaba ari ukugenda n'imodoka y'akazi, kwaba ari naho biba ngombwa ukagenda ugafata na moto urayifata. Ariko kubera ko hari uzi neza icyo ugiyemo, uzi n'aho ugiye, uraza no kubaza umumotari umubwira uti ese ahantu ushaka kujya ko ari aho, hano urahazi? Ati ndahazi. Ukorera mu Kagera ukora izo kazi. Niba ari n'umushoferi mujyanye, niba atahazi nawe ntuhazi wenda cyangwa se ntunahareba, muraza kugenda muyoboza mu gihe mu gukora n'umuhangizi. Navuga ko rero nizo mbogamizi ebyiri zari zirimo z'uko nabikoze mu buryo bw'ikiganiro ibizamini byombi. Byashoboka ko banyandikira ibitari byo, babikora batabikora, ariko ntabwo ariko byagenze. Ibyo babikoze mu buryo buri nyabwo, ariko iyo ni imbogamizi ntabwo. Ariko bishobotse ko umuntu yayikora, niba ugiye gukora ikizamini cy'akazi ahantu babiteganyije, ni ngombwa ko ibyo bintu babiteganya. Ni na ngombwa ko ugomba no kumenya your candidate ufite, abakandida ufite baje gukora ikizamini, ese bari mu byiciro bihe. Kandi noneho ntibize kumenya ayo makuru ngo abe intandaro yo gutuma atakaza ayo mahirwe yarabonye yo kujya ku kizamini. Oya, ahubwo umenye iyo miterere y'abo bantu baje gukora ikizamini na special need cyangwa se n'umwihariko baza gukenera, kugira ngo umushyire mu buryo bumeze nk'ubw'abandi, ashobora kuza gukora cya kizamini, atsindwe n'ubwenge bwe ariko adatsinzwe n'uko umwerimenye bigendeye ku myumvire yawe cyangwa se ku mitekerereze yawe. Abantu benshi rero bakunda kubigenderaho, abakozi bakoresha benshi ni ubuzima tubamo. Ndabinginze rwose abakoresha, niba hari unyumva, mwituma dutekereza ko tutareba, ahubwo nimudufashe gutuma twumva yuko nubwo tureba dushobora kubaho kandi tugakorana n'abandi.
none se muri iki gihe uba uri gukora waryambwiye ko umaze imyaka ingahe mu kazi? hafi natangiye akazi neza mu mwaka wa 2013 mpembwa mfite noneho n'amasezerano y'akazi. Ariko mbere wagenda gukora ibintu bya volontariya, nabonye ibiraka, nabonye kuba assistant, nigeze gukora aho muri kaminuza. Hari umwarimu ugeze kuba ikiraka cyo kuba assistant researcher, hari amadonari akeneye ndashaka na interpreter, hanyuma ndamuha report, ni ibintu nk'ibyo ariko no kugira ama initiative ava muri gihe nkayagira nkafatanya n'abagenzi banjye ku buryo byatumye ngenda ngira utuntu tumwe na tumwe, ntabwo nayinjiramo yose kuko byaba ikiganiro ubwo uzajya ushaka umwanya tugenda tuvuga kuri buri kantu kugira ngo wenda birusheho gutanga umucyo ku cyo umuntu yasigara yibaza. Wenda n'abazakurikirana iki kiganiro ndabasabye bazabaze byinshi n'iby'amatsiko bazabikubaze byose bazabikubaze, hanyuma tujye dutegura ikiganiro tugendeye ku byo baje kugira ngo dusubize ibibazo byabo bafite. Kuko hariho umuntu ushobora kwibaza ngo se ngo ninde ugutera ipasi, hariho umuntu ushobora kubaza ninde ugukarabya, hariho umuntu ushobora kubaza ngo se ngo ubura waririsha. Ibyo byose ni ibibazo abantu bibaza kubera ubumenyi bafite, wenda ushobora guturuka kuri ignorance, ushobora guturuka no kuko nyine atabizi, cyangwa se kuko byanyuravuze ko ari byo yakuriyemo abona wa wundi bamugabura kuko ari cyo bamumenyereje, ariko ni ibintu byinshi bitandukanye bidashoboka. None se uwo ariko mu kazi hari ibibazo uhuriramo mu kazi, wenda hari imbogamizi ubundi ngubu byibuze niba ntari mfite ubumuga bwo kutabona mba nkoze iki cyangwa se kiba kigenze gutya? Keretse ikintu kimbabaza ni kimwe, nkunda umupira w'amaguru cyane, mbabazwa nuko nyine abantu bajya babivuga nabi cyangwa bagashyiramo ibitari neza, ariko nkunda umupira w'amaguru cyane. Ndetse ubu wumva ikintu nari n'umunyezamu kuri iyo myaka 9 yanjye, nari umunyezamu kugeza naho ishuri nigagaho hari handitseho amazina yanjye kuri ipoto. Nta mapoto manini twagiraga n'ay'ibiti twashingaga, ariko bagendaga bakayandika. Abanzi icyo kintu barakizi kera cyane. Kugira ngo uzajye kuntsinda igitego, abantu bari bazi kugira ngo batsinde igitego amayeri bakoreshaga banteraga imipira yo hasi, imyinshi niyo yancaga. Ariko kuvuga ngo ushyize muri dogere 90 ngushyize hejuru ugize gute, nari meze nk'agapusi, nari supure cyane, ariko sinzi impamvu hasi harananiraga kenshi, ibitego byashoboraga kujya muri byo. Ubu se tuvuge nk'Imana ikubwiye wenda muze kumbwira ngo Imana impe kureba si ukuvuga ko atari byiza cyangwa ngira, ariko no kubaho ntareba n'ubuzima bushoboka. kuko abantu benshi bibwira ko bakajya mu masengesho, bakajya kwa muganga, bakavuza, bakagira gute kugira ngo umuntu azakunda rero. Simbyanze pe, byabaho. Ariko se ubu ngiye kubwira Imana ntuse kumeze neza ko nta kibazo na kimwe mfite. Ikibazo mfite ni uko abantu batambonamo ubwo bushobozi, batabona ko dufite ubwo bushobozi, ariko ntabwo ikibazo mfite ari uko ngewe ntareba. Ikintu ngiye kuvuga ntabwo ukunda umupira w'amaguru cyane, noneho ubwo ngiye kuvuga nk'ubu Imana iguhaye kureba, wahita wumva ushaka kureba umupira ako kandi ushaka kureba umupira w'amaguru. Reka njye kubwira ikintu ngo numva nashaka kureba na sekutembagare none umupira wo ndawuzi ko narawubonye, narayibonye, wenda sinabonye amasitade akomeye kuko nageze iby'amasitade akomeye yakira ibintu 20,000 cyangwa twikiniraga akarere yacu, ibyo bindi sinari mbizi. Ariko ngiye kukubwira ikintu kijya kintera amatsiko, nkumva rimwe na rimwe naho navuga ntiwampa kukireba, sinya gisobanukirwa uburyo giteye. Uraseka utemba etaje kumbwira ngo zigeretse ku yindi, ngo geretse 3, 4, 5, 6, 7. Noneho nakwinjira mu nzu imbere sinzamuke gutya, ahubwo nkazamuka mberereka ngenda umva.
ubwo rero ntabwo njya ntabwo ubu ikintu tugiye gukora ni uko tugiye kuva tukazamuka tukajya kuri etaje ya kane ntabwo kuko ya kane nazamutse na City Tower ifite 10 na zingahe nzamuka kuri gatatu nzamuka ntabwo nyamunda kuzamuka ama etaje n'ibyuma nzamuka kuri ascenseur nzamuka kuri escalier nzamuka kuri escalier keretse wowe urabyiyumvisha kubera ko ariko ntabwo nshaka kumbwira niba nzamutse tuvuge ndi hano ni muri rimwe ngo nijye kujya muri kabiri ninyura muri escalier zaraza kugenda zigobyo ntabwo numva ukuntu zihita zizamuka gutya zishinze none mbwira ngo nzigeretse kuya ntabwo niyo nyine kuri njye rero umuntu azafata ubukuntu akabigusobanurira niyo matsiko njya ngira narabigerageje kuko naho nagiye mu bihugu biteye imbere dufite nabonye n'ama etaje ageretse 80 cyangwa 100 zikomeye cyane ariko nyine nuko ntabwo icyo kintu njya gisobanukirwa ibindi ngerageza kubyiyumvisha n'umuntu nk'icyana n'abashuti banjye akansobanurira ikintu runaka nagize ariko etaje yarananiye ndashaka kukuzanira umu-enjeniyeri umu-enjeniyeri akaza akagusobanurira neza afite abashuti banjye biga muri civil engineering bize ibintu by'ubwubatsi urumva turagenda tukicarana akasobanura ariko nyine simbizi umutwe cyanze kwinjira cyakora iyo yaba byashobokaga ko umuntu azamuka ama escalier gutya atiriyo yigobyoramo byo mushobora kugira ukuntu bitekereza ntabwo okay niba ari ukuzamuka gutya ubwo arazamutse ageze ku gisenge cy'iyindi ariko kumbwira ngo uzamutse ugenda asa nk'uwigobyora niba uri kubyora ibyo nibyo ntashobora ariko ibyo byo kwigobyora rero iyo wigobyoye ushaka kujya mu yindi nzu nyine se kubera icyo ugomba kwigobyoza kuko utajya mu yindi nzu bizamutse ibyo rero nicyo kintu nyabwo giteye amatsiko ku giti cyanjye ariko buri ashobora kugira ibyo ntabwo si ukuvuga ngo turabihuza si ukuvuga ngo abatareba bose bahuje ayo matsiko bagira gutari buri wese agira icyo yumva kimuteye amatsiko hariho n'uwumva nta n'amatsiko yumva anafite byose ni cyane ni ibyo muri rusange rero icyo kintu kijya kintu amatsiko ni umuntu umupira na ikindi kintu kijya kimbangamira ukuntu ashobora gutwara imodoka nyine byo ntibyashoboka ariko ntabwo njya nicara ngo numve ndicuje cyangwa ngo ntunganye imana ningira amahirwe niba hariho n'abadukurikira rwose bazanayimemo kado cyangwa nawe uzayimemo kado ntabwo nzabura uko nzayitwaramo ariko nkunda imodoka cyane nubwo ntashobora kuyitwara ubwo ni bya bintu nkubwira nyine biri limite biturutse ku bumuga nyirizina kandi hadashobora no kubaho ajisome iyo ari yo yose kugira ngo bibe byahinduka cyangwa byashoboka ko umuntu yanayitwara hari ibyo njya mbona kuri internet bavuga yuko abantu batabona bashaka gutwara imodoka ariko ibyo nabonye ku buryo biba bimeze bisaba nyine ahantu hari internet cyane kandi imihanda yose ikaba iri kode ifite kode noneho bakanayinsitara muri ya modoka urumva ko ni imodoka ifite umwihariko waba ugiye kugera ku kintu ikagira uburyo kandi nanone urumva ntabwo usinzi ko imodoka kenshi burya bisaba manevre zishingiye ku bwonko ubwo byasaba yuko wazajya uyitwara ni nk'uko wajya utwara gari ya moshi ukagira nyine kubera yuko gari ya moshi ukuntu iba imeze ntabwo iri buze gukata neza bite uko yakozwe n'uko igenda byaba bigoranye nubwo bavuga ko babikora bagira gute ariko ni ukugira ngo ikirimo cy'ingenzi cyiza kandi ni no kwerekana yuko muri design y'ibikorwa ku isi ubundi ni nayo si tuvuga ko yagombye kuba isi idaheza tugatekereza no ku bandi bantu ntitwitekerezeho ngo nuko twe turi muri ntuzireba ngo dutekereze ko nta bandi bantu bashobora gukina utwe n'ubwo batareba marigare ko bitazakunda ariko niyo initiative ifite icyo yubaka muri ba bandi bagize batareba ariko ugasanga abantu noneho si no gukora imodoka no gukora gahunda y'ibikorwa bino bisanzwe mu kazi ugasanga umuntu yibagiwe
kwita no ku bantu bafite ubumuga kandi atari ikintu kiri bumusaba amafaranga menshi atari n'ikintu kimusaba ubumenyi bwinshi ariko kubera ko adafite ayo makuru usanga icyo kintu kibibagiranye cyangwa se kubera ko imyumvire ye akumva nta importance gifite buri kintu kiba gifite importance yacyo ibyo ni uko gishobora kugira akamaro ku bantu ntabwo rero n'abazagukurikira bose cyangwa n'abajya bakurikira Mupenzi TV tujye twirinda guhita duca urubanza ngo ni uko tubonye umuntu ufite ubumuga runaka by'umwihariko kutabona kuri twebwe baduciraho imanza nyinshi nzazikwinjiriramo njye nzikubwira n'abibaza ngo buse buriya yashobora kuronga ni byinshi pe ni byinshi tubamo kandi biturutse kuri izo prejudice abantu bahura nazo nibiba ngombwa nyine abantu bagashaka kubimenya byose tuzabigerageza kubisobanura ndetse tubyerekana noneho tunerekane na facts z'ibifatika tuvuye mu biganiro cyangwa mu magambo mu bishobora barimo kuvuga ariko ni ibintu bibaho kandi no buzima tutareba gusa no buzima na nikundi kuko hari aho bungeza n'undi muntu ntabwo udashobora kugeza ubundi muntu so mu kazi rero nibyo ingorane zo ntizishobora kubura kuko ikigo nkorera ntabwo gifite abakozi bagera mu 100 ntabwo abakozi bose ariko babyumva ntabwo abakozi bose ariko bumva iyo importance n'ubundi imbogamizi zo ntizibura ntabwo zo ntizabura biba bihari noneho bikanaturuka no ku bikoresho bimwe na bimwe biba bikenewe bidapfa kuboneka mu gihugu bisaba yuko bigomba kuva hanze kugira ngo byoroshye akazi ariko icyiza si uko ku isi bidahari si uko bitakozwe icyo nicyo cyaba ari ingorane ikomeye cyane ariko ku isi byarakozwe ahantu birahari henshi mu bihugu byagenewe kandi ushaka kugira ngo tukaza tukabikoresha n'abantu bacu bafite ubumuga runaka bakaba babaho mu buryo bisanzuye kandi barenze kwanda atari ngombwa ko umuntu ahora avuga ngira ni ukuvuga ngo ubu muri iki gihe ariko mbere habagaho imbogamizi nyinshi umuntu imbere zari zihari dufite nubwo no kukubwira ngo nize kaminuza yari njye natangiyeyo muri Nitec ya 2009 ariko Nitec ya mbere batangiye 2008 nubwo abantu bafite ubumuga bwo kutabona by'umwihariko wenda turimo kuganiraho nibwo bize kaminuza bwa mbere muri iki gihugu kandi kaminuza y'u Rwanda yabayeho muri za 60 na ni ukuvuga ngo 70 80 90 nta muntu wari weze muri iki gihugu turimo mu cy'u Rwanda afite ubumuga kutabona ngo bashobore kugera muri kaminuza wabona ahubwo no muri za primaire na secondaire ntawa muri za tufashe muri nka primaire nakubwiye yuko mvuka muri Burasirazuba ariko byari kuva Rwamagana ukajya ukambuka Kigali ukarinda ugera mu majyepfo iyo ngiyo ngo ugiye kwiga amashuri abanza utekereza ufite imyaka 9 ese ubwo uburere uzabukura he uzabona ryari kandi ko utazajya wiguta ko bizasaba boarding kuba mu ishuri byasabaga ko ababyeyi baba bajijukiwe n'ababyeyi bamwe bazanaga umwana kubera ko yamufataga nka wa muzigo akaza akamusigaho imyaka 3 n'itanu umwana atabona umusura atabona ugira kandi afite ababyeyi bahari kuko yabaga avuga ati mbonyeho nikiriza umuzigo wanjye reka ngende mujugunye akamera nko kumujugunya mbonyeho mujugunye uwo mwana azakura ameze ntabwo azigera yinjoyinga rwa rukundo bwa bushyuhe buba muri famiye buba mu muryango bwa busabane n'abamushyikirana bo mu muryango nujye kubireba rero uzasanga bigira negative impact cyangwa se ingaruka mbi ku mitekerereze n'imibereho ye mu buryo bw'ubuzima bwo mu mutwe wasanga rero afite iyo myitwarire ugahita umukeka ko abantu bajya bakunda kuvuga ngo tugira amahane ugasanga nicyo kiza imbere y'umuntu urirengagiza yuko ya mahane ayagira bishobora kuba biturutse inyuma ye hagenze gute inyuma ye byagenze gute ni ibiki byamuherekeje bishobora gutuma aza akaba yagera kuri ayo mahane ibyo ntabwo tujya tubitekerezaho kandi bifitanye isano tugomba kurebera umuntu mu rusobe rw'ibyabamo
bigira urusobe rw'ibyo ubamo rugira uruhare mu mimerere no muri caractère yawe no mu mibereho yawe. Rero ndizera ko uyu munsi icyo twishimira ni uko muri iyi minsi ababyeyi ari abayobozi ari mbese abaturanyi environnement y'aho utuye hose baba basobanukiwe ko umuntu ufite ubumuga bitavuze ngo ntashoboye. Ariko ntuze kwicara mu vuge ngo kubera yuko mwenda ngo nturanye. Hari n'igihe umuntu aza gukora ikintu kugira ngo akunde arebe ko uri bumenye n'uwo uri we, donc bagatangira kudushyirira amahwa mu nzira kugira ngo dukunde tumenye uwo uri we. Ntabwo nzi niba bikoranye ubugome cyangwa se niba wenda bari ukugira ngo amenye ayo makuru, ariko kumenya amakuru ntabwo byagombye kuza gushyira ibihato mu nzira kugira ngo nkunde ngiye. Ahubwo nyegera tuganire kuko turaganira yewe turanatebya n'ubuse turabutera, nushaka no kungurira bye uzantumire nzazanye mwe tuganire. Urumva ni ubuzima busanzwe, ntabwo ari ubutandukanye, ni bwa bundi busanzwe. Abantu bagiye bafata ubumuga nk'ikizira hatamo, ntabwo ndi buvugeho ndabutwara nk'utwaye amata cyangwa utwaye amagi. Burya ushaka gukira indwara urayiganira, nutabigira ubumuga ngo umenye ko ari nk'ubuzima busanzwe w'iki, uzajya uhora iteka ari umuzigo ububonamo ingorane. Kandi noneho ntabwo uzayibona mu bumuga gusa, ahubwo uzaya ngorane uzazibona no muri wa muntu ufite bwa bumuga. Bitume numubonamo ingorane, nubonamo izo ngorane bizajya bituma kwiyegeranya nawe, kumwegera, kugira gute, ntabwo uzajya ushobora kugira gute kumwegera no kubigeraho. Mugisha, urakoze rero, urakoze kuduha ikiganiro cyiza cyane gisobanura ubuzima bw'abafite ubumuga. Ndizera yuko abadukurikiraga bakurikira Mupenzi TV mwabyumvise, umuntu ufite ubumuga bwo kutabona akora akazi nk'abandi bose, kandi akora ikizami nk'abandi bose, akagitsinda, akajya mu mirimo nk'abandi bose, agakora akazi neza. Abantu rero bajyaga bibaza ko umuntu ufite ubumuga adashobora gukora. Mwasobanukiwe, arakora neza nk'abandi bose. Ibyo wakora wowe udafite ubumuga bwo kutabona yakora, agakoresha imashini nk'uko uyikoresha, akagenda muri ofisi runaka, akajya mu yindi nk'uko nawe ugenda. Uvuga ni n'uwize, ariko hari n'utarize ushobora no kujya no guhinga mu murima. Ni byinshi nakubwira, ariko kubera nyine n'iki wenda ubutaha ntitubitegura neza nzajya nkwereka noneho na facts, twerekane abantu bagukurikirana, tubereke ibimenyetso simusiga. Niko njya numva mu rubanza bavuga mu bucamanza bw'ibimenyetso simusiga, nabyo mbikwereke kugira ngo bimare amatsiko, bikureho n'urwo rujijo, yewe binatanga n'amakuru. Ibyo rwose uwo musanzu ndawukwemereye. Abazabishaka bose n'abadukurikiye mu byo bakwandikira bagira gute, gusa mbasabe bajye bandika n'iby'amatsiko byose babikwandikira, babyandike kugira ngo tuzabone uko dutegura ikiganiro noneho kigenda. Buri ngingo noneho tujye tuyitegura dufite n'ibimenyetso byayo n'ibyayo, bikureho ayo matsiko rwose, kuko byinshi birahari, ikibazo nuko tutabimenya cyangwa tutabibonera hafi cyangwa kuri rwose. Murakoze cyane. Murakoze rero, nawe ndagushimiye umwanya wampawe kugira ngo tuganire. Twari dusanzwe dufite ukuntu dukorana hanze y'iki kiganiro mu kazi mu bisanzwe. Ntekereza ko hari amakuru mashya ushobora kuba umenyeyeho utari usanzwe unazi, ariko ni byiza kwinteragitinga, ni byiza. Hari imvugo ngira iri mu rurimi rw'icyongereza, baravuga ngo the more you interact the more you gain. Ni ukuvuga ngo uko uganira n'umuntu byanze bikunze hari icyo wunguka. Urakoze nawe rero ko wampaye umwanya. Yego, abadukurikiraga rero mwese, ikiganiro twari dufite tukisoreje ahangaha. Ndizera yuko nk'uko yabitubwiye, yatwemereye ko azagaruka akatuha ikindi kiganiro noneho kirambuye cyane. Namwe rero icyo musabwa ni ukutwandikira muri comment amatsiko yose mushaka, mukayatwandikira muri comment. Ibibazo mushaka byose n'ibyo mushaka ko tuzaganiraho mu kiganiro cy'ubutaha mukatwandikira, kugira ngo tuzabahe ikiganiro neza gisobanura, kibamara amatsiko ayo ariyo yose mufite ku muntu ufite ubumuga bwo kutabona. Naho utaha rero tubashimiye ko mwakomeje gukurikira Mupenzi TV. Bye.